ntabwo wumva wishima ariko nanone ntabwo biha igihe kuko bihaye igihe hari ibyo utakora ni nk'uko iyo twavuze umuyobozi yakoze ibintu nabi atabitunganyije ntabwo bimubuza kuguma ndabimurekera kuko simfite igihe cyo kuburana nawe. Uwitwa Dorope 1 ese uri romantique? Uye ndi mu rugo. Ntabwo ari romantic garden Scovia. Barakubaza niba uzi kuba ubuzima bwa romantique. Ndabizi ufite umugabo n'abana ni babiri ni batatu? Babiri gisa na Rachel nize ko barameze neza mbasuhuze. Barakubaza nimba uzi kubaho mu buryo bwa romantique. Actually bijyanye na Saint Valentin. Ubundi kuri Saint Valentin mwakoze iki? Byari bimeze bitewe n'uko kanze banza ni ruraho n'ubu ni ruruma da ariko kwindabo zino zituma uracyari mu ivaze hano rumeze neza. Ntabwo we warutetsemo harimo umugore umugabo yahaye indabagira ngo nimbaga muzanye ahita ajya guteka. Ako rero yari seriye. Urega umuntu arya ibyo asanzwe arya. Hari n'uwo bahaye watermelon ayiteka buhaza. Ateka ajyaho ni igihaza gikomeye babu. Wamubwiriye ijambo kuri Saint Valentin umufasha wawe? Ni byiza ko namubwiye cyangwa namubwiye amagambo wamubwiye ajyanye na Saint Valentin naye yari bugira anniversaire hari ukuntu byahuriranye sinzi niba harimo aya Saint Valentin niba yari aya anniversaire gusa byari byiza ko nari ndi mu rugo ndi kumwe n'abana n'umuryango byari biryoshye nyine defo yanjye mfite ni yindi y'ukuntu mba ntazi kwifotoza ngo nereke isi nkagumana mu nzu ariko byari bimeze neza. Ubundi iyo umuhamagara ukunda kumuhamagara mu kahe kazina? Usanga abantu amafamiye umugabo n'umugore arabahamagara ngo chérie bebe hani utuntu nk'utwo biragoye ko akumva umugabo waguhamagaye ngo Scovia. Biragoye. Oya iyo nshaka gutera brage nibwo muhamagara mu izina rye mfite nk'ikintu ubu simuhamagara ntiyeruna hari bigenda bihinduka chérie shu ibintu nk'ibyo. Umugabo wawe yitwa Shu wowe akwita nde? Wowe witwa nde? Nitwa chérie. Witwa niko nitwa ifik ntabwo uri cyo kera gisa kiri mutoya ariye yajyaga ampamagara atyo. Ati mama chérie ubwo nagira ngo usubize cya kibazo ya muntu yari yakubajije ubwo nawe afata umwanzuro nimba koko utari romantique cyangwa uri romantique kuko mbaye ntari warumva najya mvuga ngo abiwanjye ahubwo yumva gwe ndumuhamagara nko mu izina gawe mu Ventura cya Kisekedi kwera amakuru uvuga kari Nobije ko barakoje nimba ari umusirikare se tawe mbonye ikintu ntari bushobore. Reka twihute kuko ibintu biragenda twinjire ku bindi. Pierre Ngabo nziza ngo nkubaze urimo uranywa iki? Amazi. Dubai Jobs 250 ese mu bibazo ukoraho uvugira abaturage ujye ukora follow up bigakemuka ku rugero rungana gute? Kubera ko ngiye mansa inkuru ntabwo ari dossier ku buryo uyitangira ngo uyisoze. Iyo nakoze ku kibazo umuturage afite cyangwa ku nkuru ubuyobozi bwite bwa leta bukaba bwayakiriye yewe ndigendera nkajya gushaka indi nkuru ya yindi ubuyobozi bukayikurikira cyo ko riyo habaye impamvu umuturage we kuko tuba hari icyo twahuriyeho iyo namenye nyihujweho n'umuturage banyibwiriye cyangwa iyo nataye niyo mpamvu hashira n'igihe twongera tukavuga ngo uyu muturage yari mu nzu yamugwiriye dore hano noneho hari mu nzu wenda ubuyobozi bwamuhaye cyangwa se idini cyangwa se n'umuryango wamushubije. Ubwo n'urugero navuga ko nko kwicumbi ntabwo nkurikira inkuru ngo mvuge ngo mfite inkuru 20 zarangiye zite cyo kora hari iby'itegeko ry'itangazamakuru rintegeka ku nkuru zijyanye n'ubutabera. Iyo navuze ko umuntu yafashwe nkajya muri deep y'inkuru ye biba ngombwa ko kurikira iyo nataye urubanza rwe rwa mbere yitaba urukiko ndarukurikira kugeza no mu bujurire abaye umwere cyangwa hamijwe icyaha. Okay, witwa Business Sneakers ati kuse ko nshaka guhura na Scovia tukaganira nabo nayo mahirwe ese ubundi umuntu yamusanga he?
kamaze musubirize namaze kuguha already ahantu wamubona buri wa gatanu nimugoroba na buri wa gatandatu muri Scovia Mutesi Scovia Fashion House ikorera kwa muri Mic nimero ntabwo nyibuka ariko hariho D 17 D wana B nawe rero wanamusubiza ukundi ushaka uko namusubiza singira serivisi yakira abaturage niyo umuntu ambwiye ngo ashaka ko duhura ngo ambwire inkuru y'ikibazo yagize nanga guhura nawe kubera ko inshuro nyinshi iyo uhuye n'umuntu akubwira ikibazo afite hari igihe uko agaragara ku maso bishobora kugutwaza amarangamutima ukemera ibyo avuga ko ari ukuri ntibiguha agahenge ko kujya gushaka ukuri kuri hanze yaho ari kuko umuntu kuza atakavuga ko yarenganye ntibisobanura ko yarenganye ariko iyo tuvuganye kuri telefone namwe ngo nyandikira ubutumwa bugufi turebe nta serivisi ngira yakira abantu ariko habaye impamvu ituma duhura nsanga ifatika rwose atari ukuvuga ngo arashaka kundeba kuko nubarimo arandeba abaye atandeba cyaba ari ikibazo hanyuma kuvuga ngo tuzahure dutya buseko nanjye ntakora byandi byo kwidagadura ubwo nyine dushobora guhura nk'uko habaye impamvu yo guhura hari muri Rwanda iyo abantu bamusanze kuri shop se ntago bashaka kukubwira ibyo bibazo ya ntabwo mbyakira pe ngurije imyenda tugasuhuzanya bagataha kwakira ikibazo cy'umuntu yagize kuri shop umukiriya uzanye amafaranga sinamwitaho ashobora no gusanga namaze kubabazwa n'ikibazo urumva naseka akagasura keza ko kwakira umukiriya iyo nimero ugitanga se hari nomero yanjye iriho online iyo umuntu wese ashaka kunyandikira rwose ndasubiza hari no nimba hari umuntu wo muri mama Rwagasabo twumva uri hano yanayidukira hano muri commentaire ninyibona ndayipininga ku bandi bantu bayifuza yes aze kwishyiraho hano ahubwo ntaribagirwa hari n'ubundi buryo nabonye kubera uburyo ukoramo nibaza ko ni uburyo bwa NOG uburyo ukora mama Rwagasabo niki njya mbona ushyiraho usaba abantu bagukurikira kuba bagushyigikira mu bikorwa ukora cyase mu buryo bwa fund bwo kugufasha muri fund ntaribagirwa kuri icyo niko bimeze nimba bihari hari na nimero ya telefone ku bantu bifuza kugusapotinga bakoresha yego irahari nomero